Banyarwanda banyarwanda kazi inshuti za radita huka ndetse na ikondera info uyu munsi turi hano I Johannesburg muri Afrika yepfo aho tugiye kugirana ikiganiro na generali Kayumba Nyamwasa. Generali Kayumba Nyamwasa yabaye mu gihugu cy'u Rwanda aba mu buyobozi butandukanye cyane cyane ubwa gisirikare ndetse aba na ambasaderi mbere yuko afatiye ubuhungiro akerekeza hano mu gihugu cy'Afrika yepfo. Hashize imyaka irenga ine Generali Kayumba Nyamwasa ari impunzi abarizwa mu gihugu cy'Afrika yepfo. Hari byinshi byabaye muri iyo myaka ine, hari kugerageza kwivugana Kayumba Generali Nyamwasa ubwo yaraswaga mu mwaka wa 2010. Hari n'izindi nshuro zirenga eshatu cyangwa enye bagerageje kumwivugana ariko Imana igakinga akaboko. Ubu ni ubwa mbere itangazamakuru nyarwanda ryaba rigiye kuvugana na Generali Kayumba Nyamwasa. Muri iki kiganiro turibanda ku bibazo bya politike, turibanda aho u Rwanda rwaruhagaze magingo aya ndetse n'ibibazo turi buganire bikaba byinshi byaje bituruka kuri Facebook ya Radita Huka ndetse na Ikondera Info. General Kayumba Nyamwasa, ikaze kuri Radita Huka. Murakoze Serge, turashaka kugira ngo tubonereho umwanya tubashimire kuba mwigoye mukabona umwanya mugakora urugendo mukaza kugira ngo tubonane tunaganire kaba dushaka kujya mu kongera tubonere umwanya dusuhuza abanyarwanda tujya rimwe na rimwe tuvugira kuri radio itahuka igihe mwaduhaye umwanya na rimwe tari kenshi tukagira n'igihe tuvuganira ku yandi maradiyo nka za BBC ariko noneho uyu ni umwanya wihariye kugira ngo tuganire namwe radio itahuka kandi tubashimire ko mwigoye mwigomye byinshi kugira ngo muze tuganire. Murakoze. Urakoze cyane General Kayumba Nyamwasa. Nk'uko nabivugaga, hashize imyaka irenga ine ubaye impunzi uvuye mu gihugu cy'u Rwanda. Ndibutsa abanyarwanda bakwibuka badukurikiye ku isi yose ko nubwo utakiri mu gihugu cy'u Rwanda, igihugu cy'u Rwanda uragikunda, ni nayo mpamvu dufashe umwanya kuganiriza abanyarwanda baduteze amatwi muri kano kanya. Niki wabwira abanyarwanda nyuma y'imyaka ine uvuye mu Rwanda, cyane cyane ku nshuti zawe n'abavandimwe bari mu gihugu cy'u Rwanda? Ibyo nabwira abanyarwanda ni uko igihugu cy'u Rwanda twahunze twavuyemo kiri mu bibazo bikomeye cyane, kiri mu bibazo bishingiye kuri politiki, ibibazo by'ubutabera, ibibazo by'imibereho n'amikoro ku banyarwanda, ibibazo by'akarengane, ibibazo bishingiye ku kwiheba n'iterabwoba. Ubu rero icyo nabwira abanyarwanda batwumva ni uko nibwira ko abanyarwanda bakwiye kwishyira hamwe, baba bari mu Rwanda n'abari mu mahanga, kugira ngo bashakishe uburyo ukuntu twahindura ubutegetsi buri mu Rwanda. Kuko urebye uko ibintu bimeze ubu ngubu n'ibikomeza uko bimeze, abanyarwanda bazongera basubire mu bihe byavuyemo, bavuyemo ibihe by'intambara, ibihe by'imvururu. Nanuwanahakana ko dushobora kuzapfusha abantu benshi bishingiye ku butegetsi buriho. Umuntu yakwibaza ati ibibazo abanyarwanda bagiye bagira byatewe n'iki kuva kera? Byatewe n'ibi byo mvuze, ubuyobozi bubi, akarengane, ubucamanza budakora, gusumbanisha abanyarwanda, za munyangire n'ibindi. Ni ngombwa rero ko abanyarwanda bahaguruka bakarwanya ibi bintu amanza atararenga inkombe. Ibyo ni byo dukeneye ubu ngubu. Urakoze cyane General Kayumba. Dusubiye inyuma uti ibyo bibazo nk'uko birondoye, hari abanyarwanda bavuga bati nawe wagize uruhare mu myaka irenga 17 yo kuba muri buriya buyobozi, bavuga bati ibyo bibazo waba uvuga wabigizemo uruhare cyangwa wakoze muri ubwo buyobozi ntacyo mwakoze cyangwa wakoze ukiri aho ngaho ukaba ubivuga aho umariye kuba impunzi, abatekereza bari kibabasubiza iki? Icyo nabasubiza ni uko ibyo mvuga ni uko nabo bayemo kubera ko mbizi. Iyo nza kuba ntarabayeyo ntabwo nakabaye mbizi, ndabivuga kubera ko mbizi. Icya kabiri, niba nari ubutegetsi kuba twari tuburimwo hari ibya bitaragenze neza ntitujya tunabihakana, ibyo byo nibyo. Ariko rero ndibwira ko umuntu agomba guhindura agahindura ibyazi. Kuba twarabuvuyemo rero ni uko tutemeranyaga nabwo. Igihe uvuga ati imyaka 17 ni nk'aho umuntu yabavuga niyo ngiye nyine umaze utayibaramwo, niyo twamaze mu Buhinde utayibaramwo, n'indi ya mbere yabaye igihe ko twashaka ko ibintu bihinduka nayo mushobora kuba mutabizi.
ariko twebwe kuva muri za 1998 1999 twagerageje guhindura ibintu ibintu ntibyakunda kugeza igihe aho twaje kugira mu Rwanda nyine ariko nuko twagiye duhindurirwa imirimo nukubera yuko twabwiraga ko ibintu bikwiye guhinduka maze rero abantu bahindura ibintu suko batarabibayemo abantu bahindura ibintu bitagenda neza kubera ko banabizi maze rero twebwe ibyo tuvuga n'ibyo tuzi nta nubwo tuvuga ko ataba hariho ibyo dushobora kuba twarageze mu ruhare ariko icyangombwa ni ukuvuga ko igihe kigeze ku byo bintu bihinduka twabigiramo uruhare tutabigiramo uruhare nuko ibintu bikwiye guhinduka urakoze cyane ubu ngubu turavuga tuti imyaka ine umaze mu buhungiro we na bagenzi bawe bo mu ihuriro nyarwanda mwashinze ihuriro nyarwanda rikaba rimaze imyaka irenga itatu rikora ibikorwa bya politiki hano mu buhungiro ihuriro nyarwanda ryaba rihagaze he magingwa ya General Kayumba ihuriro nyarwanda rihagaze neza cyane nkuko bivuze ryatangiye mu mwaka w'2010 unarangira ye hafi muri 2011 ariko urebye ukareba structures za RNC hafi ku isi hose naho RNC idafite abayoboke naho RNC idafite inzego ariko wiboke neza ko dushinga RNC yarigizwe n'abantu 10 mu buyobozi bayishinze yari ifite abayobozi bagiye mu nzego batarenga 4 ariko ubu ngwa RNC yarivuguruye executive committee ya RNC ubu ngugizwe hafi na komite nyobozi y'abantu 5 ugashyiraho abandi 15 bari muri komite ya executive committee ya RNC ibyo rero ni bigaragaza ko RNC yagiye yivugurura ikindi cyakabiri twashobye kugaragaza ubutegetsi bw'u Rwanda ukuntu bumeze ibitari byarabayeho kuva kera kugira ngo tugaragarize abanyarwanda n'abanyamahanga ko ubutegetsi bw'u Rwanda bukwiye guhinduka maze rero twebwe kubera yuko turi muri politiki ishingiye ku hindura ubutegetsi tudashingiye ku ntambara ibintu bigenda gahoro hari abantu bamwe bavuga bati RNC imaze imyaka itatu mwageze kuki no gushinga izo structures ubwazo bifata igihe gihagije igihe kirekire cyane icya kabiri no kugira ngo RNC imenyekane nabyo bifata igihe cyabyo ariko twagereranya n'izindi struggles zagiye ziba niyo yaba niriya ya RPF imyaka barangije muri bamaze muri Uganda ntabwo ari imyaka mikeya urebye hano abantu muri ANC urebye abagiye kuvanaho amareta ashingiye ku gitugu nkabo muri Ethiopia imyaka barangije twebwe rero imyaka itatu nge ndibwira ko dukoze ibintu byinshi cyane bigaragaza ko turi mu nzira nziza kandi koko ko byo dushaka ibyo twifuza dushobora kuzabigeraho guhindura ubutegetsi mu Rwanda nzi neza ko ari imwe muri priority y'ihuriro nyarwanda mu byo mwakoze mu myaka itatu n'igice mwagaragarije abanyarwanda uburyo ubutegetsi bw'ikigali buyobowe na Perezida Paul Kagame ari ubutegetsi bw'umunyagitugu kandi magingwa bikagaragara ko uri Kigali Perezida Paul Kagame atazava ku butegetsi nk'uko bamwe babikeka wowe niko wabibona koko ko Kagame ari umunyagitugu adashobora gutanga espace politique mu Rwanda espace politique mu Rwanda iyo ntayi hari kandi koko nk'umunyagitugu nk'abanyagitugu bandi ko babigenza nge mbona kuzarekura ubutegetsi bunyuze mu nzira y'amahoro bishobora kuzagorana cyane cyane ko nibwira n'ubu ngubu ka atari na kera cyane ko bazahindura constitution kugira ngo azongere yiyamamaze nge ndibwira ko abanyarwanda bahagurutse ubutegetsi babukuraho banyuze mu nzira y'amahoro kandi ndibwira ko ari bwo buryo bwiza bwazatuma abanyarwanda bashobora kwiyunga ariko Kagame we ndibwira ko icyo yifuza cyane ari inzira cyane cyane ishingiye mu buryo bw'intambara ibyo twebwe ntabwo byo dushyigikiye ariko ndibwira ko igihe nikigera abanyarwanda inzira y'amahoro bifuza ntishoboke ubwena niyo nzira nayo izashoboka ariko tuvugira ubu ngubu uhereye kuri uyu munsi twebwe muri ANC tukemera ko ibintu bikwiye guhinduka mu nzira y'amahoro ku byarabaye na hano muri South Africa turi habaye ubutegetsi bushingiye ku bukoloni bwamaze hafi imyaka 200 hongeraho imyaka irenga 40 n'ingahe ishingiye ku butegetsi bwa apartheid ariko ibibazo byabaje baje kubirangiza banyuze mu nzira y'amahoro ndibwira ko nako byashoboka tubikoze neza ndibwira ko ibyo nabyo byashoboka General Kayumba uravuga uti hari ibibazo hari ibintu byagombye guhinduka ariko ubutegetsi bw'ikigali bwumvisha abanyarwanda ko abanyarwanda bakimuye ibibazo by'impunzi
bakemuye ibibazo byo kwishyiraho ubuyobozi. Ubu ngubu hari siroga umunyarwanda yesha agaciro, abanyarwanda bavuga bati twishakira imibereho, politike ntago ari ibintu byacu nkuko Paul Kagame abibumvisha. Ariko wowe uti hari ibibazo mu Rwanda bigomba gukemuka. Intambara mwarwanye kugeza 94 mufashe leta, mwatwijeje ko ibyo bibazo mwabikemuye, leta ya RPF ivuga ko yabikemuye, ariko wowe uri kwisonga muri FPL uravuga uti siko bimeze. Ikibazo nyamukuru ni ikihe? Ikibazo nyamukuru hari imvugo ariko hakaba n'ingiro bitandukanye. Nibyo koko mu bintu bimwe ibyo FPL yashaka kugira ngo irangize hari ikibazo cy'impunzi, ariko inzira twanyuzemwo yaje gutuma haba impunzi nyinshi ko yari inzira y'intambara. Nawahakana ko nyuma ya 1994 u Rwanda rwari rufite impunzi nyinshi kurusha izari hanze mbere y'intambara, ugereranyije abantu bari barahungiye muri Congo, abari barahungiye muri Tanzania, abari mu Burundi, abandi no mu makambi yari mu Rwanda. Mu by'ukuri ikibazo cy'impunzi ntabwo kigeze gisobanuka. Ariko n'ubu ngubu none se hano turi muri South Africa, niba hari abantu bagera ku 15-16 by'impunzi z'Abanyarwanda nyuma ya 1994, abo ntabwo bari bahari. Kandi ndibwira ko n'ibihugu haba no muri Uganda, haba no mu Burundi, haba no muri Tanzania, niwe impunzi ziracyana hari. Ariko igikomeye cyane ni uko n'abandi bakomeza gusohoka bagenda bahunga. Natwe ubwacyo twari mu barwanyaga ubutegetsi bwari buri icyo gihe dushaka kujya mu turangize ibibazo by'impunzi, nako turi impunzi. Ibyo rero icyo navuga ni uko abavuga ko ibibazo byarangiye ni ukwigiza nkana, kuko nzi ko no mu gihe cya Emerende n'ubundi na Habyarimana niyo mvugo yavugaga, akavuga ko ahubwo yavuga ko ngira ngo we byari binatandukanye. Yavuga ko u Rwanda rumeze nk'ikirahuri cyuzuye amazi, ushyize ikintu gitanyanga amazi yameneka akishongora. Akavuga ko abagiye hanze bakwiye kuguma iyo ngiyo, bakanavuga ko abari barahunze bari barahunze amahoro. Ubu rero no mu Rwanda nuko bavuga ko bahunga amahoro. Kumva rero Kagame wamaze imyaka 30 mu buhunzi, bavuga ko yahunze amahoro we n'ababyeyi be, akavuga ko n'abahungu bungu bahunga amahoro. Ubwo murumva izo mvugo zombi aho ziba zihuriye. Abanyagitugu bose bava bakagera nuko bavuga, ariko kuvuga ko ikibazo cy'impunzi cyarangiye ntibyumvikana, kuko impunzi muri Congo zirahari, ibihugu byose byo mu karere k'ibiyaga bigari impunzi zirahari, ariko n'abandi barakomeza guhunga. Ubwo rero ibyo byose bishingiye ku kinyoma, kuko impunzi zirahari kandi abantu b'Abanyarwanda baracyahunga. Tukiri ku kibazo cyo kudaca ubuhungiro wa mugani, leta y'u Rwanda cyane cyane Paul Kagame avuga ko abantu bahunga imibereho bakajya gushaka imibereho hanze, kuri we akaba abona ko atari ikibazo cy'ubuhungiro nk'uko mwabaye mu gihugu cya Uganda kugeza mufashe intwaro muri 90 mugatera u Rwanda. Kuri Perezida Paul Kagame rero aravuga ati ubuhungiro bwagombye gucibwa, abanyarwanda bakaba mu bihugu bashakamo, ariko bakaba bashobora no kugaruka mu gihugu cy'u Rwanda. Abanyarwanda benshi ariko bakaba batari kubibona, ahubwo bavuga bati twakora ibishoboka kugira ngo duhindure ubutegetsi mu Rwanda. Aho rero n'umunyarwanda uri mu gihugu cy'u Rwanda yibaza ati kino gihugu cy'u Rwanda hahinduka iki? Ni politiki, ni uguca ubuhunzi, ni ugusaranganya bike abanyarwanda bafite? Ese kuko hari ikibazo cy'ubusumbane wowe ubona nkawo ku buryo watubwira ati abanyarwanda barapfa ikibazo cy'ubusumbane? Hari igihe twibaza tuta abanyarwanda barapfa iki? Ni politiki, ni ubusumbane mu mibereho? Tubwire General Kayumba Nyamwasa kuko wakoze muri buyobozi. Abanyarwanda barahunga akarengane, ntabwo ari ukuvuga ko abanyarwanda bahunga ubukene, kuko ibihugu byo muri Afurika bikennye ni byinshi cyane, ariko ntabwo bifite impunzi nk'iz'abanyarwanda bafite. Icyo abanyarwanda bahunga ni akarengane. Igihe ubona abantu bafungwa bagafungirwa ubusa, bakabahimbira ibyaha batakoze, bagakubitwa, bagahatirwa kugira ngo bemere ibyaha no kubeshyira abandi, ubwo si igihe ubutabera igihe budakora, umunyarwanda ikindi yakora ni kiretse guhunga. Ntiyizeye umuyobozi, ntiyizeye umucamanza, icyo aba yizeye rero ni uguhunga kugira ngo akize amagara ye. Icya kabiri, igihe abantu bakugaragariza abanyarwanda babura, umuntu akabara aho ni kubera yuko batekereza ko adashyigikiye Kagame, ukajya gusanga umuntu yabuze, ntushobora no kumenya n'aho yagiye. Ubwo se wibwira ko abavandimwe ikindi bakora uretse guhunga kugira ngo ejo n'abatazabura bizagenda gute? Igihe usomye amaraporo ya Human Rights Watch bagaragaza n'amafoto enforced disappearance ko abantu babuze, ubwo se abantu bategereje kugira ngo nabo bazongere babure? Icya kabiri, igihe ubona abantu bari abagerageje kugira ngo bajye muri politiki bafunzwe, ba Ingabire, ba Ntaganda bafunguye ejo bundi, ba Mushayidi, ba Nayitegeka, ubwo se abayoboke babo
uretse guhunga ikindi bakora cyaba ari ikihe kandi batotozwa buri munsi ubwo igihe ibonye abantu bapfa bakaraswa amanywa y'ihangwe kagama kavuga ngo ubigisigaye no kujya mbarasa amanywa y'ihangwe ubwo umuntu uzize ko ejo azaraswa amanywa y'ihangwe uretse guhunga ikindi yakora cyaba ari iki maze rero ibyo byitwaza byo kuvuga ko u Rwanda bavuga ko rwateye imbere ko ari cyo gihugu kizamuka cyane mu mibereho muri Afurika nuko kugikize ubwo rero kuvuga ngo abanyarwanda barahunga kubera imibereho kandi igihugu bavuga ko gitera imbere gikize ubwo urumva ko ni contradiction ntabwo bavuga ngo noneho umutungo w'u Rwanda urimo kuzamuka cyane kandi abanyarwanda barahunga ubukene kandi igihugu kirimo gukira byose byashoboka ntabwo byumvikana byo ntabwo byajyana ikibazo rero cy'abanyarwanda bahunga na karengane nta kindi ni igitugu kuko ubu ngubu harya mu ndashyigikiye Kagame nk'ejo bundi nabonye abandika ngo rusagara bamufunze mukubera yuko ngo ntabwo yumva ubutegetsi buriho none se niba umuntu yumva ko ubutegetsi ashaka ko buhinduka icyo kakimufungira ejo umugore we n'abana be bahunze bavuga ko bahunze kubera imibereho mibi kandi kunzi neza ko bamwe muri bo bafunzwe batari bafite imibereho mibi ubuse bavuga ko giye nahunze kubera ko nari mfite imibereho mibi uretse no mu Rwanda no muri Uganda nta mibereho mibi nari mfite ntabwo rero nk'ubu bavuga ngo nahunze kubera yuko nari nabuze ibintunga cyangwa nabanje twahunze kubera akarengane nitotezwa no kumva ko tutashobora kuba muri leta igendera ku gitugu mbere na mbere wenda tukiri aho ngaho turabyibuka abenshi baravuga bati mwataye icyizere cy'uko FPR yataye umurongo igihe cy'ifungwa rya Pasteur Bizimungu abenshi bavuga ko aribwo FPR yataye umurongo ubwo Bizimungu yafatwaga agafungwa abandi banyarwanda batangira bavuga bati iyi ntabwo ari FPR twarwaniye twaharaniye ibyo byarakomeje rero abenshi muratotezwa abandi mushyirwa ku gatebe abandi bagishyanga abandi mugirwa ambasaderi kandi mwari mufite abanyarwanda akamaro uko nguko niko Perezida Paul Kagame yagiye yubaka ariko abandi banyarwanda bakavuga bati Paul Kagame niwe wenyine ushoboye niwe wayobora General Kayumba Nyamwasa uyu munsi bakavuga bati inda zanyu cyangwa ubujura nibwo bwatumye mugishyanga bavuga bati nimutahe musabe imbabazi mujye mu buyobozi mukore n'abandi banyarwanda izo nizo siroga zisohoka mu binyamakuru by'u Rwanda nibyo byandikwa nibyo bivugwa bashaka kumvesha abanyarwanda ko hari ikibazo cy'ubujura ubusambo mwaba muregwa nkizo accusations wazisubiza ute General Kayumba Nyamwasa icyo nasubiza nuko mu byukuri twavuye mu Rwanda nta rubanza na rumwe dufite nawe geza turega na dosiye bazanye hano muri South Africa narayisomye ndanayifite kope yayo nibyo ntabwo birimo na hano barababwiye ngo bazane ibimenyetso niba hari ibyo baturega batujyane mu nkiko n'ubu ntabwo byari bigera bishoboka kandi nta n'ibyo bazana ko nta bihari maze rero Serije mu Rwanda igihe leta ya Kagame ubabwiye ko ibyo bakora ari ibitagenda neza bakurega ibintu nka bitatu igihe uri umuhutu bakurega ko uri umujenosideri igihe uri umututsi bakurega ko uri igisambo igihe ubu ngubu noneho muri iyi minsi haje ibindi bibazo byo kuvuga ko noneho abantu barimo kugenda kubera yuko ngo imitungo ko ari ubukene ibyo rero ni ibintu tumenyereye ni ibintu byo gushaka kwandagaza abantu ariko se bavuga ko twibye iki nakoze mu gisirikare imyaka hafi kuva muri 1994 kugera mu 2001 nta na sheke nge nimwe nigize nasinye no munsi n'umwe na iyo biza kuba binahari bakavuze bati yibye iki n'iki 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 igihe nabaye muri intelligence nabyo nuko muri ambasade aho twakoraga ntago wagaragaza ngo Kayumba yabarigize hari icyo atwara kuko nta n'icyari kinari cyo gutwara ibyo byo kuvuga ko twari ibisambo ko twibye ni ibisanzwe niko bavuga Kagame we aziko agomba guhararika abantu akabitira ubujenosideri akabitirira ubusambo ariko ibyo ntacyo nabivugaho kubera yuko nta shingiro na gato bifite kandi niba abanyarwanda bose bahunga ariko baba bibye wansobanurira ute abanyarwanda bari ahangaha bagera ku 15 bibye iki bo kuki badataha niba Kayumba ari igisambo none ntagasigara hanze wenyine abandi bo bahunga iki Kayumba ari igisambo ngo yahunze ko ari igisambo abandi barimo guhunga abahunze mbere yanjye abahunze nyuma yanjye bo bahunze iki ni ikibazo cyiza cyane ariko ubwo turagicumbikira aho ngaho nk'abansaba abanyarwanda baduteza amatwi kuri radio itahuka
kutwandikira ibibazo byanyu tukabiganiriza General Kayumba Nyamwasa wemeye kutuganiriza uyu munsi. Reka twivugire kuri politike y'ihuriro kuko twavuze ibyo byose tumaze kurondora ari byo byatumye mushyiraho ihuriro nyarwanda. Magingo aya tukatuvuga tuti imyaka itatu n'igicira shize mufite byinshi mwagiye musobanurira abanyamahanga, mufite byinshi mwasobanurira abanyarwanda batari bazi, cyane cyane gusobanura iyo politike iri mu bwicanyi bwa leta ya Paul Kagame. Leta ya Kagame imena amaraso, ubu turavuga nyakwigendera Colonel Patrick Karegeya batsinze ahangaha bitewe no kwanga karengane, bitewe n'uko yanze gukoreshwa akavuga ati reka nitandukanye n'ikibi, afatiye ubuhungiro yaguye ahangaha muri Afurika y'Epfo turi magingo aya. Abanyarwanda ntabwo bayobewe neza politiki y'u Rwanda, barayisobanukiwe, ariko kuba harimo ubwicanyi bukomeye cyane nicyo gituma bitandukanye n'iyo politiki bakajya ku ruhande bakavuga bati ni Kayumba Nyamwasa, ni ba Serge, ni ba Dr. Rudasingwa bazahangana n'inyangoma, ugasanga abanyarwanda bitereye icyizere. Nk'abanyarwanda bari kuri ako karengane ariko bataye icyizere cyo guharanira ubwo burenganzira, isomo wabigisha ni irihe General Kayumba? Nahera ku rupfu rwa Colonel Karegeya ndane rwo ruvuze, ubu nashaka kubaza ngo abamwishe ubungutse iki? Gusa ni turi hano turimo kuvuga, ubu nanjye ejo niyo napfa ntagihari wabura undi muntu wakwikiranga kugira ngo asobanure ibyo ndimo kuvuga, ndibwira ko nabyo byashoboka. Maze rero uko uvuze uti leta ya Kagame yemera mu kintu cy'ubwicanyi, Kagame nuko atekereza ko umuntu umubwiye ko ibyo akora atari byo yamukorera ibintu bitatu. Icya mbere yumva agomba gupfinagiza ibyo uri mu gihugu, bariya bose abubona ngo birirwe basaba imbabazi bagomba kwapfinagiza kugira ngo kubera ubukene ejo bazahindukire bajye gusaba imbabazi ibyo batakoze. Icya kabiri gutuma abantu bajya mu buhunzi kugira ngo bamuvire aho ngaho bajye hanze noneho bababare. Icya gatatu gufunga, nibyo ubona abafungiye barabaye Ingabire n'abandi bose kubera yuko bavuga ibyo batekereza. Icya nyuma ni ukwica leta ye, bumva ko uwo badashoboye yenda gupfinagiza kandi bakumva ko bashobora kugira icyo yavuga bagomba kumwica. Ariko byose byo byahindura ibibazo. Hano muri South Africa turi abazungu bishe abanyafurika benshi kubera yuko bangaga ubutegetsi bwari buhari. Yewe no muri Russia ba Stalin bishe abantu benshi n'abahitira barabikoze, ariko ntabwo byatumye batavaho. Maze leta ishingiye ku gufunga abantu, gutuma abantu bahunga no kumva ko bagomba kubica kubera yuko batemye ibyo bakora. Ibyo byonyine niyo mpamvu igomba gutuma abantu bagomba kurwanya ubutegetsi. Kandi nubwo Karegeya yapfuye ntibisobanuye ko Kagame yatumye agira abakunzi benshi, ahubwo yageze abantu benshi banamugaya banamwanga, kandi nibwira ko bumva ejo n'ejo bundi bazamugira ngo babimusabe babimubaze abisobanure, cyane cyane ko yanabyemeye. Ku Banyarwanda rero bumva ko ibyo turimo yenda leta iriho bayiyoboka cyangwa batinya kuyirwanya niko bimera. Muri struggles zose zagiye zibaho na bene babona Mandela muri za 60 muri za 70 abazungu bajyagaye bakababaza bati wupfa n'iki na Mandela ati ntabwo muzi. Abantu baravugaga bati Mandela avuka he, abantu be bakareka kandi gasozi ngo niho Mandela aturuka, ntiberekana gasozi ke wabo. Maze rero abanyabwoba n'abatinya bo bizashoboka, ariko umunsi byahindutse ibyo nabyo uzasanga abantu bavuga bati ah buriya Serge wajya guvugira kuri radio itahuka, buriya twajyaga tuvugana kuri telefone. Buriya niko bimera. Ndibwira ko icyangombwa cyo ruka abanyarwanda bagomba kumenya ko badakwiye gukomeza kuba mwikandamiza, bagahaguruka bakarwanya ubutegetsi nubwo bitakorwa na bose, ariko byanze bikunze ibi bizakomeza byiyongere, ubutegetsi bubi bwo buzageza igihe buveho. Kurwanya ubutegetsi bwica nk'ubwa Perezida Paul Kagame bunaroga, ndetse abanyarwanda bakomeje kuvuga ko ubutegetsi bwa Kagame ari ubutegetsi bufite amafaranga mu guhiga batavuga rumwe nabwo mu gihugu no hanze, isomo wakwigisha abanyarwanda bashaka kuburwanya iyi struggle ukeka ko abanyarwanda bayirwana bate kugira ngo bahangane n'ubwo butegetsi bufite ubukana cyane cyane mu kwica, ni iyihe nzira bacamo kugira ngo bahangane nabwo? Inzira ya mbere ni ukwanga kubushyigikira, kuko bakwiye kumenya ko gushyigikira umuntu wica abandi, umuntu ukandamiza abandi, nabyo ubwabyo ari ibintu bibi cyane. Igihe ubona ukabona abanyarwanda bamwe basigaye bandika nta wundi muyobozi wayobora u Rwanda uretse Paul Kagame, noneho n'abandi bose bakabishyigikira n'abatabishaka ye
n'abatabishaka ugasanga ahubwo barabyandika babishimagiza. Ibyo rero ni ibibazo bibabiri. We mutwe we ashobora kwibwira ko yenda ibyo yitekerezaho ariko abantu bamubona, ariko ndibwira ko abanyarwanda ibyo bakwiye kubyanga. Igihe kizagera n'ikirangiza kugera basange ahubwo baratakaje igihe aho kugira ngo bararwanye ubutegetsi bubi, ahubwo baragiye bakomeza kubufasha. Icyo ni ubwo icyo kintu cya mbere. Icya kabiri, abanyarwanda ntabwo bakwiye kurambirwa. Ngo ubabwire ko struggle turimo izafata umwaka umwe, imyaka ibiri, imyaka itatu. Oya, igihe urwanya ikibi uhozaho kandi nturambirwa. Icyo kintu cya ngombwa bakwiye kumenya ko tutakorera kuri gahunda, kuri kalenda ngo tuvuge ngo twihaye amezi atandatu, twihaye umwaka. Bagomba kumenya ko tugomba kurwanya ubutegetsi bubi kugeza igihe buzaviraho, bwafata igihe kigufi, bwafata igihe kirekire. Kuko tukiri aho ngaho hari abasa nk'aho baba bashyizeho timetable, bamwe bati twahindura buriya butegetsi mu myaka ibiri, bati muduhe inkunga, abandi bati leta ya Kagame iroroshye ntibyafata umwaka, abandi bati politike yanyu muramutse mwishyize hamwe byakoroha, uwo turwana nawe yaba wike. Ufite experience, uri umusirikare, uri umunyapolitike, uzi neza leta duhanganye nayo. Iriya leta ifite ingufu ki, General Kayumba? Icya mbere, ifite igihugu. Igihe ifite igihugu rero, icya mbere, iriya leta ifite igihugu. Igihe ifite igihugu rero, ifite abaturage, ikaba ifite n'umutungo w'igihugu. Ibyo byose irabikoresha mu kuturwanya. Icya kabiri, ifite ubudahangarwa, kuko nka leta uko ibimeze buri muntu wese arabivugisha. Yaba umuzungu w'i Burayi, yaba umunyamerika, yaba undi muri Afurika, aho ishaka kugera irahagera inyuze ku buryo bwa ambasadi n'imibanire y'ibihugu. Icya gatatu, ifite igisirikare, ifite igipolisi, ifite iperereza, ibyo byose irabikoresha. Ibyo rero igihe urwana n'ubutegetsi, ni ngombwa ko icya mbere ibyo byose ugomba kumenya ko bihari. Ariko icyiza kirimo, ubu hatangiye kuza contradiction muri ibyo bintu byose byikoresha, haba ku buryo bw'ububanyi n'amahanga. Kagame bamaze kubimenya. Ntabwo wakwibwira uko Abanyamerika bari bazi Kagame mu 2009 ari uko bamuzi ubu ngubu, cyangwa n'Abongereza cyangwa n'abandi. Ambasade rero icyo gihe ziba zifite ibibazo byo guhora zisobanura no gusobanura umutegetsi mubi. Icya kabiri, igisirikare ntabwo kigishyize hamwe n'inzego z'iperereza. Niyo mpamvu ubona buri munsi arafunga abajenerali, abandi arirukana, abandi arabica ku manywa y'ihangwe, bararasaba amajoro ku manywa y'ihangwe nk'abasengati. Ibyo rero kugaragariza ko indani mu gihugu namo harimo ibibazo bishingiye kuri izo nzego zimurinda. Abaturage igihe Kagame agiye hanze akabwira ngo nzabarasa amanywa y'ihangu, nk'uko nabo atakibizeye nabo atamwizeye. Izo ngufu rero zishingiye ku gihugu n'abaturage zimaze kugabanuka. Ingufu zishingiye kuri leta, ubutegetsi burimwo igisirikare, burimwo ubuyobozi bw'ibanze, burimwo guverinoma, burimwo ibyo byose buri muri contradictions hagati yabo ntabwo bumvikana. Ingufu bavana kubanye n'amahanga batangiye kuvuga bati buriya butegetsi bumeze bute, Kagame n'ubu ngubu ejo namara guhindura na constitution bizabana bibi cyane. Abantu bamenye bati ibyo rero byose twashyigikiye umunyagitugu, ibyo rero nibyo bizatuma ubutegetsi bone yihuta vuba kugira ngo bushyirime. Twe rero tugomba gukomeza gusunika, tugomba gukomeza gusobanura kugira ngo ibyo byose byamufashaga abantu bose bamenye ko barimo guta igihe cyabo kubashyigikira umunyagitugu. Hari urubyiruko rw'abanyarwanda cyane cyane ururi mu gihugu cy'u Rwanda rusanga igihugu kitasaranganya ibyiza by'igihugu, cyane cyane abana b'abanyeshuri batabona izo za buruse. Hari abo bakene bavuga bati turicwa n'inzara kandi igihugu kivuga ngo ikonomi iragera ku 8.8 buri mwaka. Hari ibyo bikorwa byo kutubwira ngo u Rwanda rwateye imbere, ariko ugasanga abenegihugu ntibabyibonamo. Iyo urebye usanga FPR mu byo yateje imbere mu myaka 20 yubatse abanyarwanda cyangwa yari yubatse ubwayo we na Perezida Paul Kagame. Urumva nabahakana ko u Rwanda rutateye imbere kuva 1994. Na mbere ya 1994 u Rwanda rwateraga imbere. Ukurikije muri za 80 u Rwanda ahubwo rwateraga imbere kurusha n'ibihugu bindi byo muri kariya karere. Icya mbere,
Uganda yari imaze imyaka mu ntambara ubukungu bwayo busubira hasi cyane Congo Mobutu yarimo kwisahura Abarundi bari mu ntambara zabo Tanzania yari mu bintu bya socialism bya ujamani iki ntabwo yateraga imbere Uriye muri kare ya kare ya 1980 urwanda nibwo rwateraga imbere kurusha ibindi bihugu byose nta kintu gicya rero cyo kuvuga ngo FPL bavuge ngo kuva 1990 ngo twateye imbere na mbere yaho urwanda rwateraga imbere kurusha ibindi bihugu bari baturanye ibyo rero nta gisa kirimo ariko rero harimo no gukabya gukabije cyane kuba barateye imbere n'ibyo bavuga ntawe bihuriye umunani ku ijana bavuga bingana nako ubushinwa butera imbere wakaba bibona yenda mu nganda zizamuka ukabibona yenda mu bintu bya ICT bitera imbere ukabona yenda ibitaro bishya binini cyane byavutse aho ngaho ukabibona mu bintu bifatika byumvikana kandi bibona no mu cyaro kumva gusa ngo wubatse ibintu mu mujyi bitanu bitandatu none ukavuga ngo u Rwanda rwateye imbere ibice munani ku ijana ugomba ko ari ikinyoma gikabije cyane hanyuma ukabya gukabije kuko ntabwo bigaragara ubajije abanyarwanda uti mu mwaka umwe akazi gahangwa kugira ngo abantu barangize za university none babone aho bakora kangana gute ntabwo wabikugaragariza ngo umenye ngo abanyarwanda bari mu kazi muri uyu mwaka nibice bingahe ku ijana ibyo ntabwo ushobora kubibona ariko bavuga gusa ibintu ngo bubatse ari Kigali maze rero ibyo ryitera imbere harimo gukabya gukabije cyane ni nayo mpamvu rero uvuze uti abanyarwanda bamwe cyane cyane urubyiruko ibyo bintu ntabwo babyibonamo babyumva muri propaganda ariko mu ngo zabo naho bari ntabwo babyibonamo kuko ntabwo bihari FPL nayo ntabwo yigeze yiteza imbere ahubwo Kagame yiteje imbere n'umuryango we ntabwo FPL yaba yariteje imbere noneho ngo abanyarwanda bari barimo guhunga politiki ya FPL iza kuba ari nziza abanyarwanda ntibakabe bahunga iyo politiki ya FPL iza kuba yariteje imbere ntabwo bayingabire baba bafunze ntabwo abantu bakoreye FPL nk'ababizi mungu ubu baba batagaragara igihe rero ishyaka ryiteje imbere nuko abantu babayoboke rya rifite rya kabiri kibafite n'abandi biyongera bakabe biyongera ari uko bana rikunda hari uguhaguruka ukajya mu giturage ukinjiza abantu muri politiki mu ishyaka ku ngufu ngo nibarahire ubari imibare bajye mu matoro bahagarire inyuma n'imbunda mwe unamenye ngo wabonye 95% ku ijana ntabwo ishyaka riba ryiteza imbere uramutse uyobora ishyaka noneho amajwi bajya kubarura muri politiki ugafunga abayingabire ugafunga ababizi mungu ugafunga abantaganda none ugafunga ngo wabonye 95% ku ijana ntabwo ishyaka riba ryariteza imbere ahubwo ishyaka riba ryaratakaje agaciro kubera yuko amajwi uba ufite n'amajwi y'inyibano noneho rero ubundi bisanzwe mu cyongereza wavuga uti rigare amajwi ubutegetsi wabubonye ariko legiti mu buryo bwa legitimase ni zero cyangwa ni negative ubutegetsi rero dufite mu Rwanda ubu ngubu rigare nibyo Kagame yararahiye ariko legitimase ntayo kuko amajwi yaribwe abanyarwanda barahunga abayakoranaga nabo barafunze abagomba guhatana nawe barafunze cyangwa barapfuye ubundi wakabaye uvuga uti ubutegetsi ishyaka ryiteje imbere nirisangiye n'abandi aho abantu bishyira bakizana bakavuga ntibafungwe bagatura aho bashaka bakabona n'abo bashaka n'abantu bameze nk'abapfundikiranye abwo ntabwo avuga ngo FPL yiteje imbere ahubwo icyo yazanye ni igitugu ni igituza uzanye igitugu rero ukazana igituza ntabwo avuga ngo ngo yiteje imbere ngo ateje imbere ishyaka ushobora kuba Kagame yiteje imbere kuko mu by'ukuri yabaye perezida icya kabiri imitungo arayifite kubona umuntu mu gihugu gikennye nk'u Rwanda atunze indege ebyiri yagenda ahinduranya ahagiye kubona abana be igihe bagiye kwiga bashakira indege bakagenda uko bashatse we ubwe kumva ko ashobora kujya nko muri Amerika inshuro eshanu mu kwezi kumwe ibyo byonyine bikugaragariza ko uyiteje imbere ariko atigeze ateza igihugu imbere atigeze ateza na FPL imbere tukira aho ngaho reka tuvuge ku mutekano mu Rwanda abanyarwanda bamwe batwandikira baravuga bati ntago twinyagambura kuko inzego z'umutekano zidukontrola baramena abasirikare ku manywa y'ihangu saa munani bahitse za Kalachnikov mu mujyi wa Kigali hari za local defense hari inkera gutabara hirya no hino ku buryo umunyarwanda atinyagambura inzego z'umutekano nizo ziba ziri nyinshi mu banyarwanda Kagame akavuga ati niwo mutekano nabijeje kandi ndawubaha wese kubibona numva ntabwo ariko mbibona urumva hari ibintu bibiri bitandukanye hari ukuvuga ko hari umutekano
ariko akabaho no kuvuga ko hari iterabwoba kuvuga ko sinze ko nabyita mu kinyarwanda ariko mu cyongereza hari cyo shaka kuvuga ngo hari stabilité ariko ntabwo hari peace nuvuga ngo ushaka kufite stabilité ariko udafite amahoro aho nyarwanda bashaka kuba nta ntambara bafite ubu ngubu biyenda nta numuntu urimo kwasubwa kuri street hari yo turimo kubona bino kuberagaza ariko nta mahoro bafite niba ari kuri defense zirwa zigenda mu bantu nkuko ari bivuze abasirikare bakirwa banyanyageza mu majoro ku ngo z'abantu none se ubuga amahoro arahagane nta mahoro bahari nubwo ku munyarwanda birwa muragije Kalashnikov icyo gihe rero cyo kitwa a police state shobora kuba ari igihugu gishobora kugifite amahoro ariko akaba n'ikindi gihugu gishingiye ku gahato no kumbunda u Rwanda rero ntabwo ari igihugu gishingiye ku mahoro ni igihugu gishingiye ku mbunda na gahato aho niho bitandukaniye tukiri kuri ibyo by'umutekano nk'uko nabyandikiwe hari abavuga ngo babitegura cyangwa babikanga ibitero byawe abenshi bavuga ko uba muri Congo ariko nagusanzana muri Afurika y'Epfo kukira leta ifite ubwoba bwawe ntabwo ari ubwoba bwanjye nk'umuntu bafite ubwoba bw'ibyo bakora kuko iyo baza ko badakora bibi ntabwo nakabaye ndi hano nawe ntiwakabaye ba muri Amerika nawe wakabaye uri mu Rwanda maze rero jyewe nk'umuntu nk'akayumba n'urwitwazo ariko ikibazo n'icyo nakubwiye kwiba amajwi matora kwica abantu gufunga inzira karengane ikibazo cy'ubuhunzi kwirwa bavana amafaranga mu baturage babakubita icyo nicyo kibazo bafite nabo kayumba na ba Serge ni ikintu bakoresha kugira ngo mbese abanyarwanda bahore bari mu bwoba naho ikibazo barabizi ibibazo n'ibibazo bateza ubwabo ibyo nibyo unsobanuriye nkuko tubizi hari bitangazamakuru byashyizweho kugira ngo bibarwanye bijyamo amafaranga menshi y'amafaranga agombye kujya muri za buruse z'abanyeshuri cyangwa guhanga imirimo byirirwa bihanganye n'umugabo General Kayumba Nyamwasa cyangwa uhagarariye ihuriro Dr. Rudasingwa abanyarwanda bakibaza bati ese koko leta yikanga abantu babiri cyangwa batatu kuko bahoze mu buyobozi bahozwa mu bitangazamakuru bahozwa muri radio na televiziyo ko mugiye kugaba ibitero mugiye kugarura genocide ubu baravuga ko mukorana na FDL umunyarwanda akibaza ati Kayumba Nyamwasa wadufashije kuri liberatinga u Rwanda muri 94 ubu ngubu agiye kugarura FDL mu gihugu cy'u Rwanda nk'ibyo bintu bisobanura ute ku munyarwanda ukumva uzi ko waharaniye ukuri muri ya myaka 94 mukagira aho muboze igihugu nk'uko byitwaga ariko usibye ko twe tuvuga ko kiboshye magingo aya uyu munsi bakaba noneho bavuga bati ni wowe ukorana n'abandi base batsimbye abanyarwanda nk'uko bivuga mu nyamakuru bya Kigali Serge icya mbere kibazo cya FDL nacyo n'urwitwazo FDL rutse izina nk'uko mbanbona bamwe mu Rwanda babivuga abantu benshi bari muri FDL ahubwo bari mu Rwanda ugeranije FDL igihe bayishingaga ishoka ifite nk'abasirikare 15 cyangwa 20 mba numva bavuga ko hasigaye 2000 none se niba 16 bimaze gutaha ubwo FDL bavuga ni iyi icya kabiri FDL ni ikibazo cy'u Rwanda Kagame arabizi ko nawe ibyaraga FDL bamunegaga igihe cya Habyarimana ariko bayicaranya nawe bavugana nawe habaho n'amasezerano uretse ko yaje kuyica byakurikiye byose murabizi niba nawe ashaka kumva ikibazo cya FDL kandi ashaka kubaka u Rwanda kuki atemera kwikirana nabo akumva ibibazo byabo bafite twe tu Rwanda twari tuzi ko abanyarwanda bazoroherana bakaganira ibyo batumvikanaho bakabiganira ntabwo nibwira ko wajya mu mishyirano ngo ujye mu mishyirano n'uwo mwumvikana ugomba kujya mu mishyirano no kurwanya maze twe ibyo twaharaniye nabikubwiye kuva mbere twaharaniye ko hakwiye kuba demokarasi mu Rwanda tujye twavuga ko Habyarimana ngo atoza umukarangira ngo n'icyatsi sinzi ukuntu babyitaga icyo gihe ikijuju nawe akabona za 95% ubu Kagame nawe niyabona icyo gihe bavuga ikibazo cy'impunzi zari muri Uganda n'ahandi n'ubu impunzi zirahari icyo gihe bavuga ko hari abantu bapfa mu Rwanda harimo n'abasirikare twumvaga bavuga ba Mayuya ubu none n'abandi barapfuye abandi barafunze ariko nk'uko wari bivuze ubwo wibwira nk'amafaranga baba baratanze mu kujya kwica Karegeya yanganaga gute ndibwira ko ayo ngayo yashyize mu ishuri muri primaire cyangwa muri secondaire mu Rwanda afite ibintu binini yahinduraho mu kugira ngo ateze igihugu imbere maze ndibwira ko ubu ngubu ibiriho mu Rwanda
ntabwo ari ibintu ushaka kubaka igihugu nibigisenye maze rero twebwe ibyo kuvuga ko avuga Rudasingwa akavuga Kayumba nabyo nibyo kwirengagiza kuko RNC ntabwo igizwe na Kayumba na Rudasingwa Serge urabizi ko RNC mu Burayi irahari n'ese Rudasingwa aba mu Burayi dufite abayobokiye muri Australia ise Kayumba aba muri Australia naho muri South Africa uhamaze iminsi abo uvugana nabo bose bakubwira ngo nyemerukana nabo ryari maze RNC ni ideology ishingiye ku kwibohora kw'abanyarwanda ntabwo ishingiye ku bantu kandi nejo bundi niyo Rudasingwa abatakiri mu buyobozi bwayo na Kayumba ntabwo nge ndi n'umuyobozi bwa RNC ntabwo uzatuma RNC idakomeza kuko ishingiye ku kuri ishingiye ku kwibohoza kw'abanyarwanda ni ibibazo bafite niba ubwabo Rudasingwa ko rero ari umuyobozi wabo ntabwo bisobanuye ko ari we RNC kandi RNC ntabwo ari Rudasingwa General Kayumba Nyamwasa nk'uko turimo kubiganira hari ibibazo nagiye mbona ku rubuga rwa Facebook abanyarwanda batwandikiye kimwe mu bibazo abanyarwanda bakomeza kugarukaho baravuga bati utubarize General Kayumba Nyamwasa cyane cyane ku ntambara zagiye zirangwa mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa mu karere k'ibiyaga bigari usanga bavuga bati General Kayumba Nyamwasa yarwanye za ntambara zo muri Congo zo gusenya makambi ugasanga bikwitirirwa kuruta James Kabarebe hakaba n'intambara y'abacengezi hari icyo wabwira abateze amatwi radiyo ndetse na ikondera info cyane cyane ku bintu bikwitirirwa warakoze Serge ibyo ari byose twakoreye leta izo ntambara zabaye zimwe twari tuzirimo koko izindi twaranazirwanije ntitwazemeraga ariko icyangombwa ni ukuvuga ko mu ntambara nka ziriya hari ikintu cyitwa command responsibility arabirimo byabaye uwumva nyine nk'umuntu ukavuga uti ibyo ni ibintu by'umuntu agomba kureguratinga kuko mu by'ukuri hari abantu benshi banabiguyemo kandi yenda izo ntambara zari zitari ngombwa icya kabiri hari ikintu cyitwa personal responsibility kuba hari ikintu waba waragize muri icyo gihe yenda ukaba waratanze amabwiriza ngo bice abantu ibyo ngibyo njye nta ruhare na rumwe mbifitemo kuko twakoreraga leta ubu nta wahaguruka ngo avuge ati ise abajenerali bo muri Amerika bagiye mu ntambara za Iraq bavuga ko hari hariyo intwaro za kirimbuzi zikaba bakagira bagasanga zitanahari kandi abantu bakanapfa ubwo ibintu wazabibaza abajenerali usanga kenshi babibaza George W. Bush na Tony Blair kuko bo bari bafite amabwiriza yo kujya muri izo ntambara nuko izo ntambara twazigiyemo icya kabiri u Rwanda rwo rufite n'amateka tuvuge nko mu Rwanda murabana nk'ibintu byabaye za genocide n'intambara zahabaye mubona nka bakabirya ushobora kuba yarabaye mu ntambara kandi yashinzwe n'imirwano ariko yagiye mu rukiko basanga ari umwere njye rero nkibwira ko kuri biriya bintu byabaye mu Rwanda igihe kizagera abantu bavugisha ukuri burimo navuge uruhare rwe yagize muri biriya byagiye biba nk'uko bivuga ati ise muri Congo ariyo ryari icyo cyaryari kuko hari ibintu koko njyewe utavuga ntafataho na command responsibility hari n'ibintu bimwe kandi hafi byose njye numva personally ntacyo njye nishisha mutima wanjye kubera yuko nta ruhare nabigizemo uti nta ruhare wabigizemo ariko se niba atari ibanga wigeze urwana mu ntambara zo muri Congo miri 1996 basenya amakambi yo muri Congo ntabwo nari nyeri hari video ikunda kugaragara kuri Al Jazeera cyangwa abantu bashyize ku mbuga za internet ndakeka ari mwaka w'1998 aho wasobanuraga option leta yari ifite zo gukemura kiriya kibazo cy'impunzi ari n'ahantu bahera bashinga bavuga bati ni General Kayumba Nyamwasa wasenye inkambi iriya video ndibwira ko yakoze 1998 kandi ntambara zabaye 1996 cyo gihe ngiye ngora nkiba chief of staff wa ami niba uzi neza uko ibintu byari bimeze 1994 nge nari muri gendarmerie ndi wungirije umukuru wa gendarmerie kuva 1994 kugera mu kwezi kwa mbere 1998 iriya video rero ibambazaga ndi Kigali ndi chief of staff nsobanura ibyabaye mvuga ko hari uburyo butatu uko ziya nkambi zagomba kurangira icya mbere ari uko abanyarwanda bagomba gutaha ku buryo bushingiye ku mahoro icya kabiri mvuga ko international community yari ikwiye kubacyura mba gatatu bwabaye impa uburyo bw'intambara kandi iyo ntambara atariyo twifuzaga
ukurikiye video ndibwira ngo nicyo nikivuga maze rero nasobanuraga uburyo kw'intambara byagenze nk'umuntu wari umugabo w'ingabo icyo gihe ariko udasobanura ko ari njye wari ubirimo nicyo byasobanuraga wenda kunyango turangize kino kibazo kuko ni nacyo mbona abantu benshi bagarutseho cyane hano ku rubuga rwa Facebook ari nabyo biba muri za media za social media usanga bagaruka ku kibazo cy'intambara kuko intambara irica nkuko uvuga uti byari kugenda neza amaraso atamenetse nkuko wakoreraga igihugu nk'intambara y'abacengezi General Kayumba usubije amaso inyuma hari ubundi buryo yari kurwanwa muri tactique za gisirikare kuruta nkuko bavuga ngo mwayirwanye usubije amaso inyuma magingo tuganira hari indi option ukekera intambara ari gukorwamo utajye muri detail ari kugira ngo ubwire abanyarwanda baguteze amatwi kugira ngo understanding responsibility y'umusirikare cyangwa umugaba w'ingabo ndetse no kurinda ubusugire bw'igihugu icyo gihe uko yari iteye nta bundi buryo ingiye niba nibuka neza twajya gushobora kubikora kuko igihe ubwabyo intambara y'abacengezi abacengezi bivuze ibintu bya insurgency insurgency rero ni igihe abasirikare bivanze n'abaturage mu by'ukuri responsibility y'abira bintu byagiye biba mu Rwanda haba n'ibyabaye muri Congo responsibility zikwiye kujya ku mpande eshatu impande ya mbere ikwiye kujya ku ruhande rw'abasirikare nabagiye mu ikambi bakagenda bakavanga abasirikare n'imbunda n'abaturage noneho icyo gihe bigatuma n'intambara zagiye kujya kuba zivanga abaturage n'abasirikare icya kabiri ni international community yananiwe gutandukanya abantu icya gatatu ni uburyo izo ntambara ziba zarakozwe noneho abantu ntibarebe bati abaturage baza kwagwa barangana gute noneho ngo banze barebe ko ibyo bintu byatandukanye mu ntambara y'abacengezi rero abacengezi barazaga bakivanga n'abaturage bagatwika amakomini bagatwika amamodoka abaturage bakabatwarira ibyo kurya mu by'ukuri rero igihe wazanaga indege ukazana za atirere pieces urasa abaturage urasa abacengezi n'abaturage barahuguye ni nk'uko wavuga uti ubu ngubu intambara zagiye ziba muri Afghanistan usanga ko abaturage babaga bavanze n'abantu batarabana ugasanga koko abaturage barahugwaga ibyo rero ni ibibazo udafite ukuntu wabigenza igihe uri umusirikare ugiye mu ntambara nka ziriya ni ngombwa ko ugomba kugenda kugira intambara uyitsinde kiretse niba abantu bavuga ngo twari dukwiye kuba twaragiye muri iyo ntambara tugatsindwa ibyo rero nabyo ni ikindi kibazo ariko icyangombwa ni uko ibyahabaye kuko abaturage barababaye kandi intambara nicyo zizana ariko ikigenderwa kuri twebwe ntabwo byari ukugira ngo twice abaturage byari ukugira ngo dutsinde intambara twari dushinzwe kugira ngo dukore ikindi kibazo ubu noneho turavuga kuri politiki ya opozisiyo aho amashyaka yose avuga ati twishyire hamwe ubu haravugwa ikibazo cyo kurasa inyeshyamba za FDL muri Congo usanga n'abantu akenshi bavuga bati ihuriro opozisiyo yanyu ni iyihe nzi neza ko utari umuzabikorwa ariko uri umwe mu batanga ibitekerezo ndetse ukaba ufite n'uburambe bwa politiki ndetse n'igisirikare iyo abantu bavuga bati amashyaka yishyire hamwe atabara FDL mbere y'uko bayirasa ufite experience z'intambara uzi ku buryo byagenze 96 98 intambara z'abacengezi inama ugira nk'abantu bafite intwaro muri Congo magingo ya n'inkiyihe General Kayumba intwaro inama nabagira ni ibyo bagerageza gukora kugira ngo bumvishe amahanga ko Leta y'u Rwanda igomba kuvugana nabo kugira ngo icyo kibazo kirangire ariko nanone nibidakunda bakwiye kuba n'abakwiye kuba bareba histoire uko ibintu y'u Rwanda atari n'iya kera igihe se usabye umuntu ko mujya mu mishyikirano akanga agasaba kwa kurasa uhasigara abantu uzajya kumuhobera ubwo rero icyo mvugura cyumva nibategure imishyikirano ariko bategure n'ukuntu bazabaho imishyikirano nitashoboka ibyo ngiye niyo nama nabagira ku mashyaka rero ari hanze kwishyira hamwe ndabishyigikiye ni byiza cyane ko abantu bakwishyira hamwe ibyo ni ibintu njye mbona bijya tugirira akamaro ariko rero nabwo abantu bakwiye kureba ideology bagenderaho ntabwo bavuga ko ugiye kwishyira hamwe n'umuntu udahuje ideology kandi muzi neza ko ibyo yenda mushyigikiye n'ibyo mugamije kugeraho bidahuye nta nubwo ko twibwira ko tuzagera mu Rwanda ngo hazabe ishyaka rimwe rukumbi cyangwa tuzasubire tujye muri za forum nk'iza FPL byashoboka ko abantu batandatu barindwi bakifatanya bakajya ku ruhande rumwe n'abandi batatu bakajya ku rundi ruhande ariko bose bakaba bakora kugira ngo bakureho ubutegetsi buriho ububi
hano muri South Africa hari amashyaka atandukanye hari ANC hari za Communist Party nabandi byageze igihe bamwe bishyira hamwe abandi ntibashobora kujya kuba hamwe ariko tugetse babukuyeho kuko ariko bagomba gukura maze rero ngiye cyo nshyigikiye nuko abantu bakwishyira hamwe ariko bidakunze nibura abahuje ideology bakwiye gushyira hamwe urakoze cyane General Kayumba Nyamwasa kuba wemeye kuganira na radio cyahuka ndetse na Ikondera Info ikibazo wenda na nasozerezaho cyangwa abanyarwanda bansabye kutibagirwa baravuga bati utubarize General Kayumba Nyamwasa umaze kurokoka inshuro zigera kurenye uratekereza iki ndatekereza ko ikiza kizatsinda kibi icyo turwanira gifite ukuri iyo bitaba ari ibyo mbanara nabiretse ariko sibwo bwa mbere mbikora na mbere hose haba no muri Uganda intambara nabayemo haba no mu Rwanda intambara nabayemo nta nubwo nazigiye mu nziko nzazirangiza kandi muri bagenzi banjye bajye bago ku rugamba suko nabarushaga ubutwari suko nabarushaga uburanga ariko barapfuye twetwa tukaba tukiriho maze nejo bundi mugezi wanjye karege hano yarapfuye twebwe rero icyo twemera nuko igihe uharanira ukuri waba uriho waba utariho ukuri kuzatsinda maze rero kwa tumaze kurokoka izo nshuro zose nuko igihe cyacu kitaragera ariko icyo nibwira nuko icyangwa mu cyo duharanira turaharanira demokarasi mu Rwanda turaharanira ubutabera turaharanira kwishyura ukizana turanga ikibazo cy'ubuhunzi ibyo rero twabaho tutabaho ni ngombwa byo bizatsinda kuko abari mu gutegeka u Rwanda ubu ngubu nibyo barimo guhatira abanyarwanda kugira ngo babemo kandi ibyo ntabwo byatsinda General Kayumba Nyamwasa hari ikibazo cy'urubyiruko mbonye kivuga kiti politike mukora cyangwa mudushishikariza ni nziza ariko umubare w'urubyiruko rwitabira iyo politike ruracyari rutoya cyane akarusho mufite cyangwa inama impanuro mwahurwa urubyiruko magingo aya ni nk'iyihe nibyo koko ibintu byose ntabwo twabikora ngo tubikore icyarimwe bitungane kandi bitungane igihe kimwe ariko nk'uko wagiye bivuga abanyarwanda bafite ubwoba urubyiruko rurababaye kuba rero rubabaye rukaba rutari muri opposition ni ukubera ubwoba icyakabiri abandi ntabwo basobanukiwe icya gatatu abamwe bumva ni abatutsi bakavuga ko iriya leta ni leta yabo niyo yatwica ni iyacu ikica murumuna wawe ikica mukuru bakavuga ngo ni iyawe abandi ni abahutu batekereza ko mu by'ukuri yenda bamwe bo muri RNC yenda bakunda batakorana nabo ibyo nabyo birashoboka ariko ndibwira ko uko ibihe bizagenda byicuma byigira imbere ukuri kuzagaragara icyangombwa rero cyo RNC igomba gukora ni ugukora mobilization aho iva ikagera ntiturambirwe tukagerageza kwerekana ibintu ukuntu biteye kandi bitebeke bitinde ubutegetsi bushingiye ku kinyoma bugeze igihe bukagaragara kandi bugahirima Banyarwanda Banyarwandakazi inshuti za radio tahuka ndetse na Ikondera Info tukaba tubashimiye mwe mwese mwabanye natwe tubasaba ibitekerezo cyangwa ibyifuzo kubateza amatwi kino kiganiro General Kayumba Nyamwasa nko mu gusoza hari ubutumwa cyangwa message wifuzaga tukaba tutavuzeho warangirizaho mu gusoza kino kiganiro cyacu icyo nasozerezaho ni ukubwira abanyarwanda ngo be kwiheba bamenye ko ibyo ari byo byose ibyo turwanira kandi nabo abenshi muri bo ari byo baharanira baba bari kumwe natwe baba batari kumwe natwe kuko tuzi ko hari bamwe badushyigikiye ariko badashobora kwigaragaza tukaba rero tubabwira ko ibyo ari byose badakwiye kwiheba ubutegetsi bibi bitebuke bitinde buzavaho icya kabiri tukabasaba nuko bakwiye gushirika ubwoba bagahaguruka bakamenya ko nta wundi uzaba bahura nabo ubwabo bakwiye gushyiraho akabo kugira ngo babahure igihugu cyabo icya gatatu ni uko twavuga ko abantu bakwiye kugira ubworoherane bakamenya ko tutaba mu byashize ngo abantu bahore batekereza ko ari uguhora batunga agatoki kanaka ariko icyangombwa ari uko dukwiye kureba aho tuganisha cyane cyane tugashyira hamwe tukarwanya ikibi none ejo n'ejo bundi igihe kikazagera nibyo byabaye bitagenze neza bikakosorwa nicyo navuga murakoze urakoze cyane General Kayumba Nyamwasa namwe banyarwanda banyarwandakazi Radita ukarere cyo tubasaba ni ukutubwira icyo mutekereza kuri iki kiganiro mutwandikira kuri radita@gmail.com tukaba tubashimiye kuba mwabanye natwe kandi tubararikira gukurikira ibiganiro byacu kuri Block Talk Radio cyangwa kuri radita@gmail.com ndetse no kwikoranabuhanga dukorana rya radio itahuka smartphone tukaba tubashimiye tubifuriza umunsi mwiza.